kubw'urukundo rwayo rwinshi n'ubuntu bwayo yongeye kuduha umwanya kugira ngo twige ijambo ryayo. Imana ihabwe icyubahiro. Muri aka kanya tugiye kwigana icyigisho gikomeye cyane. Iyo dusomye ijambo ry'Imana tubonamo ibintu byinshi bitangaje. Mu byanditswe byera harimo ibintu byinshi bikomeye, kandi ndababwiza ukuri yuko igisubizo cy'ikibazo cyose ubona hano kuri iyi si cyahishuwe mu ijambo ry'Imana. Nta na kimwe ubona mu biri kuba Imana itayishuye, ndetse n'uburyo bwose bw'amahitamo n'uburyo abantu bakwifata mu bibazo runaka, byose Imana bivuzeho kandi itanga n'ibisubizo byabyo, ndetse n'uko umuntu yakwifata muri ibi bihe. Iyo dusomye mu ijambo ry'Imana tubonamo ku isi irimo amatsinda abiri. Iyo dusomye mu rwa mbere rwa Yohana igice cya 5 tugasoma amagambo ari ku murongo wa 19, hari amagambo akomeye cyane ahari. Aranditse ngo tuzi yuko turi ab'Imana naho ab'isi bose bari mu mubi. Urwandiko rwa mbere Yohana yanditse igice cya 5 umurongo wa 19. Uyu murongo uravuga ikintu kizwi, cyari kizwi n'itorero ry'intumwa mu gihe cya Efeso, ko mu isi harimo amatsinda abiri, kandi ni ikintu kigomba kumenyekana mu bantu bose. Kuko iri jambo riravuze ngo tuzi yuko turi ab'Imana naho ab'isi bari mu mubi. Byumvikane yuko mu isi hari abantu b'Imana pe. Ikindi jambo ry'Imana rivuze hari n'ab'isi, ariko ibyanditswe byera bigaragaje ko ab'isi bari mu mubi. Ni amatsinda abiri y'abantu. Byumvikane yuko niba ab'isi bari mu mubi, ubwo ab'Imana bari mu Mana. Nta kwihenda, n'ibintu bizwi. Tuzi yuko turi ab'Imana. Iri jambo none rirakomeye cyane, kuko rigaragaza neza yuko niba umuntu koko ari uw'Imana, ko ashobora kubimenya rwose kandi ntiyihende. Kuri uyu murongo ni amagambo akomeye cyane, kuko ibyanditswe byera kuri uyu murongo birushaho kuduhishurira neza iby'aya matsinda abiri, kandi bigatanga umukoro kugira ngo buri muntu wese yisuzume arebe itsinda ahagazemo. Mbese ab'Imana ijambo ry'Imana ribavugaho iki? Ni iki bahawe kibagaragaza ko ari ab'Imana? Mbese ab'isi bo? Mwibuke ijambo ry'Imana rivuze ngo ab'isi bari mu mubi. Aha mwibuke n'amagambo Yesu yabwiye abafarisayo, yabwiye amagambo akomeye ngo mukomoka kuri Satani, kuko ibyo akora ari nibyo namwe mushaka gukora. Byumvikane ko mu isi hari ab'Imana, hari n'abari mu mubi. Iyo dusomye muri Yohana 17 umurongo waho, reka tuhasome umurongo waho wa 12. Ni igihe Yesu yasabiraga abigishwa be, haranditse ngo nyiri kumwe nabo nabarindiraga mu izina ryawe wampaye. Narabarinze, muri bo nta n'umwe wabuze ngo arimbuke keretse umwana wo kurimbuka ngo ibyanditswe bisohore. Ariko none ndaza kuri wowe, kandi ibyo mbivuze nyiri mu isi, ngo bagire umunezero wanjye wuzuye muri bo, wuzure muri bo. Mwumve ku murongo wa 14 ikintu Yesu yahavuze. Mbese abantu b'Imana bahawe iki? Nabahaye ijambo ryawe, kandi ab'isi barabanga. Aha ndi kuri ya matsinda abiri. Yesu ari kuvuga abantu be n'itandukaniro riri hagati yabo n'ab'isi. Abantu ba Yesu, abantu b'Imana, bahawe ijambo ry'Imana nk'umuyobozi wabo rukumbi. None ibyanditswe byaravuze ngo nabahaye ijambo ryawe, kandi ab'isi barabanga. Byumvikane ko icyo cyangombwa gikomeye cyangwa urwandiko rw'inzira rurimo amabwiriza akomeye cyane agenga abantu b'Imana, rutera ab'isi kwanga b'Imana. Kuko iri jambo riravuze ngo nabahaye ijambo ryawe, kandi ab'isi barabanga, kuko atari ab'isi nuko nanjye ntari uw'isi. Byumvikane ko Yesu Kristo igihe yaragiye kuva mu isi, ikintu gikomeye yaraze abigishwa be, yaraze abantu bose bazamukurikira, yabaraze ijambo ry'Imana, kandi yarazi neza ko ab'isi bazabibangira. Nta nubwo yigeze abibahisha. Yarababwiye ngo umugaragu ntaruta shebuja. Aranabwira ati niyo bandenganyije namwe bazabarenganya. Byumvikane ko Kristo yarenganyirijwe ibyo yavuze, kandi byari bigamije kugarura imitima y'abantu ku Mana. Kandi niba ibyo Kristo yavuze ari byo duhamagarirwa kuvuga, twe gutekereza ko tuzagirirwa ibiri kure y'ibyo Kristo yagiriwe. Niyo mpamvu uyu murongo urakomeye cyane, kuko uravuga ngo nabahaye ijambo ryawe, kandi ab'isi barabanga, kuko atari ab'isi. Kandi ikibagira kuba atari ab'isi ni icyo bahawe. Kwanga icyo bahawe na Kristo ubwo bivuze ko bakunze isi nyine.
ariko uko bemeye bakakira ijambo bahawe na Kristo bituma bahabana byihabya n'ab'isi maze ab'isi bakabanga. Niyo mpamvu umurongo uvuga ngo kuko atari ab'isi nk'uko nanjye nari uw'isi. Ndashaka ko dutinda kuri aya magambo cyane ko ijambo ry'Imana tubwiye ngo ntago abo bantu ari ab'isi nk'uko Kristo atari uw'isi. Mbese mwibaza urugero Kristo atari uw'isi, urugero Kristo atariho uw'isi ni urugero rukomeye cyane. Abantu b'Imana bahawe ijambo ry'Imana ntago ari ab'isi nk'uko Kristo atari uw'isi. Byumvikane ko aho niho bakwiye guhagarara, bakwiye kuba mu isi nk'abagenzi, abashyitsi n'abimukira ku isi. Bakwiye kubaho bimakaza amahame y'ijuru ayo bahawe nk'umurage mu ijambo ry'Imana, kuko na Kristo yaravuze ngo si ab'isi nk'uko nanjye nari uw'isi. Kristo yabaye mu isi nk'umugenzi n'umusuhuke. Yabaye mu isi yego abaho imibereho ikenera ibyo abandi bakenera kandi nawe yarakoraga, ariko yabagaho nk'umusuhuke, nk'ufite iwabo ahagana mu ijuru. Niyo mpamvu ibyanditswe byera mwibaze abantu b'Imana bemeye umurage w'ijambo ry'Imana si ab'isi nk'uko Kristo atari. Iyo umuntu amaze gusobanukirwa kino kintu, isi n'ibiyirimo bihinduka ubusa mu maso ye. Ntago akangishwa no kubwira ngo turakwima ibi ngibi nudakora ibi. Ntago akangishwa n'abashaka kumunyaga umudendezo we bishingikirije ku kuba bamwaka ibintu runaka byo muri iyi si. Kuko atari uw'isi n'ubundi ibyo nimutungura, kuko isi bisubiranye ibyayo. Iki ni ikintu gikomeye cyane dukwiriye kwitaho. Umva ikindi Yesu yavuze ku murongo wa 16 yarongera avuga ngo si ab'isi nk'uko nanjye nari uw'isi. N'amagambo Yesu Kristo yavuze. Si ab'isi nk'uko nanjye ntari iki nari uw'isi. Ni Kristo ubwo yabyivugiye. Arongera bisubiramo ubwa kabiri ku murongo wa 16, si ab'isi nk'uko nanjye ntari uw'isi. None kuba natari uw'isi bagomba uberesha ukuri ijambo ryawe niryo kuri. Kuko abantu batari ab'isi ukuri ariko ijambo ry'Imana niko kugomba gukosora imibereho yawe, niko kugomba kubagira inama uberesha ukuri. Ukuri ko mu ijambo ry'Imana byumvikane ko bagomba kwereshwa ukuri ko bagira ngo bagere ku rugero rwo kwera kwa Kristo, kugira ngo bazabane na Kristo mu ijuru. Byumvikane ko icyangombwa nyakuri gishobora gutuma bagera ku mico yo kwera nk'Imana ibasaba ni ijambo ry'Imana bahawe. Kuko ibyanditswe byera biravuze ngo ubereshe ukuri. Ndi gute bezwa n'ukuri? Bereshwa ukuri binyuze mu kumvira, nk'uko muri Petero handitse ngo, reka dusome amagambo ari muri Petero mu rwandiko rwa mbere rwa Petero icyambere umurongo wa 22 haranditse ngo nuko rero ubwo mwiyejesheje imitima kumvira ukuri kugira ngo mubone uko mukunda bene data mutaryarya mukundane cyane mu mitima. Ubwo mwiyejesheje imitima kumvira ukuri, birumvikana ijambo ry'Imana uvuye kwezwa n'ukuri ari nako ijambo ry'Imana ngo Kristo yabihamije riba rivuze kumvira ijambo ry'Imana nk'uko riri. Niyo mpamvu Yesu yatanze ijambo ry'Imana ari abo bantu ngo binyuze mu kuryumvira imico ya Kristo ibi yabo babishobojwe na Kristo, maze bagera ku rugero rukwiriye rwo kwera nk'urw'Imana ibasaba kugira ngo bazabane na Kristo mu bwami bw'Imana. Niyo mpamvu amagambo Yesu Kristo yavuze arakomeye. Ku murongo wa 18 nshaka ko tuyibandaho cyane. Uko wantumye mu isi nanjye niko nabatumye mu isi. Byumvikane ko kuko abantu bamaze kwakira amahame y'ijuru bahita batumwa mu isi nk'uko Kristo yatumwe. Iri jambo nk'uko Kristo yatumwe riratangaje. Bivuze ko bagomba gutangaza ubutumwa Kristo yabutangaje. Kristo ntacyo yigeze agabanyura ku butumwa. Yacyashye icyaha nk'uko kiri, ntabwo yigeze yita ku cyubahiro cy'abantu. Igihe batanaga bakava mu mahame y'ukuri kw'ijambo ry'Imana, yabwiraga buri muntu wese akamuhugura akamwereka icyo ijambo ry'Imana rivuga. Kuko ibyanditswe byera biravuze ngo uko wantumye mu isi nanjye niko nabatumye mu isi. Umugambi n'intego y'ibyo Kristo yatumiwe mu isi kwari ugushyikiriza cyangwa se guha ubutumwa abatuye isi bw'agakiza kugira ngo nibabwumva bakabwizera bakizwe. Icyazanye Kristo mu isi ni ukugira ngo abantu bose bamenye ukuri kw'agakiza nk'ukuri mu ijambo ry'Imana. Kristo yaje kwishurira abantu imico y'Imana kugira ngo binyuze mu gushikira iyo mico y'Imana binyuze muri Kristo Yesu abantu
bizere Kristo kandi bihane. Kuko imico y'Imana n'urukundo rwani rwagaragariye muri Kristo igihe yitangaga, ni urukundo rwitanga, ni urukundo rutagira icyo rwisigariza. Urwo rukundo Kristo yaje guhishurira abantu. Bivuze ko niba twaratumwe uko Kristo yatumwe, tuhita dusohorwaho n'icyo Yohana yavuze. Hari ikintu Yohana yavuze kiri mu rwambere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 16, tuhita dusohorwaho kuko Kristo Yesu yaje mu isi ari yo misiyo, ari ukugira ngo amenyeshe abantu ubutumwa bwiza. Urwambere rwa Yohana igice cya 1 umurongo wa 10 cya 3 umurongo wa 16. Iki nicyo kitumenyesha urukundo icyo ari cyo, nuko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu. Natwe ikidukwiriye nuko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene data. Kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo mbatumye nkuko Kristo aravuze ngo nkuko yatumwe ubwe, ni nako abamwizera batumwa. Yatumwe guhishura urukundo rwa sabatuye isi ndetse n'abitangira. Ijambo ry'Imana rivuze ko abakiriye urukundo rwa Kristo mu mitima yabo nabo barasabwa kwitangira bagenzi babo batari bamenye ubutumwa bwiza. Ni gute Kristo yitangiye abantu? Kristo yahishuriye abantu kuri, nubwo yarazwa guhishurira ukuri bitazashimisha abakwanga, ndetse yishwe kubwo guhishurira abantu kuri kwashyiraga ahagaragara ibinyoma by'abatarakunda gukuri. Abafarisayo n'abandi bose bishe Kristo kuko yahamya gukuri. Yahishuraga ko agakiza gakomoka muri we, kandi yacyahaga ibinyoma byose binyuranye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Yerekanaga ukuri kubasha gukiza imitima y'abantu bose. Icyo ni cyatumye yangwa, kandi ibyo byamwerekeje ahantu hakomeye, aho yagombaga kwihanganira imibabaro harimo n'urupfu rukomeye, kugira ngo apfire abanyabyaha basaye mu isayo ry'ibyaha. None ijambo ry'Imana rivuze ngo iki kuri uwo murongo? Ijambo ry'Imana rivuga ngo iki nicyo kitumenyesha urukundo ko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu, natwe ikidukure nuko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene data. Bivuze ko Kristo yigishije ukuri kugeza ubwo kuvuga ukuri kw'abizira. Natwe dukwiye kuba abanyakuri no gutangaza umuburo muri iki gihe giheruka, ku rwego twanabizira biramutse bibaye ngombwa. Ntabwo rero duhamagarirwa, Kristo yapfiriye umunyabyaha kandi igitambo cya Kristo cyonyine nicyo cyemewe. Ntabwo urupfu rwanjye rwakiza abanyabyaha, ariko mpamagarirwa guhamya ukuri ngo Kristo yaguhamije, ku rwego nubwo napfa nzize kuvuga ukuri nkuko Kristo yapfuye azize kuba umuhamya w'ukuri. Reka dusome amagambo akomeye cyane ari muri Yohana igice cyaho cya 18 ku murongo, reka mbere ku murongo wa 36. Mwumva amagambo Yesu yavuze. Yesu aramusubiza ati ubwami bwanjye si ubw'isi. Bivuga ko twabonye amagambo avuga ngo sabi isi. Aha Yesu yongeye kubihamya nkuko Kristo atari uw'isi, niko natwe tutari ab'isi. Kristo yongeye kwihamiriza Pilato aramubwira ngo ubwami bwanjye si ubw'isi. Iyo ubwami bwanjye bwari ubw'isi, abagaragu banjye baba barwanye ngo nahabwe abayuda, ariko noneho ubwami bwanjye si ubwino. Kandi twibuke ko iki gihe Kristo yarahagaze mu rukiko kwa Pilato agiye gucirwa urubanza, ndetse Pilato yaramaze kumubwira amagambo ngo uragira ngo ndi umuyuda, aho ubwoko bwanyu n'abatambyi bakuru so bakuzaniye wakoze iki? Yabazaga Yesu icyo yakoze. Yesu yisobanura avuze ngo ubwami bwanjye si ubw'isi. Yagaragaje Pilato ko neza 100% ubwami bwa Kristo atari ubw'isi. Biratangaje ko Kristo muri iki gihe atatinze yiregura cyane ku byaregwa, ahubwo yahise yerekeza Pilato, yahise ahishurura ubwenge bwa Pilato inkomoko naho yaturutse. Aramubwira ati ubwami bwanjye si ubw'isi. Anavuga n'amagambo akomeye ngo iyaba ubwami bwanjye bwari ubw'isi, bagaragu banjye barwanye ngo nahabwe abayuda, ariko noneho ubwami bwanjye si ubwino. Reka dusome ku murongo waho wa 37. Pilato aramusubiza ati noneho gura umuyuda. Yesu aramusubiza ati wakabimenye ko ndi umwami. Iki nicyo navukiye kandi iki nicyo cyanzanye mu isi, ni ukugira ngo mpamye ukuri, ukuri wese yumva ijwi ryanjye. Ngiki kintu gikomeye cyari cyarazanye Yesu mu isi, ko Kristo atari uw'isi, yazanywe mu isi no kugira ngo avuge ukuri. Ndetse ijambo ry'Imana ryavuze ngo Yesu ijambo ry'Imana yahamije ngo Kristo yihamya ngo iki nicyo navukiye, ni ukugira ngo mpamye ukuri, ukuri wese yumva ijwi ryanjye. None twasomye amagambo akomeye avuga muri Yohana ngo ku murongo wa 18, uko wantumye mu isi niko nanjye nabatumye mu isi. Byumvikane ko Kristo yatumye mu isi, ndetse ahamya ko ari cyo yavukiye kugira ngo ahamye ukuri. None ijambo ry'Imana ritubwira ko twatumwe nk'uko Kristo yatumwe, ubwo rero twatumye guhamya ukuri mu isi nzima.
ndetse ijambo ry'Imana riravuze ngo Kristo ubwahamya ngo iki nicyo navukiye. Mbese muvandimwe, ujya utekereza icyo wavukiye? Igihe wavukaga ubwa kabiri ugahamya ko wakira ubutumwa bwiza, icyo wavukiye ni ukugira ngo umuhamya w'ukuri, kabone n'ubwo ukuri kwaguhagarika imbere y'inkiko, nk'uko guhamya ukuri bya Kristo kwa Kristo kwamuhagarikije cyangwa se kwatumye ahagarara imbere y'inkiko. Nubwo mu by'ukuri ukuri atari kubi, ariko abanzi b'ukuri barakajwe n'uko uwo muhamya w'ukuri ahamya ukuri maze bamushyira mu rukiko. Ngibi ko umugaragu ataruta shebuja. Aha niho abahamya b'ukuri muri iki gihe cya none bose bagomba kwerekeza. Kandi ntabwo abanzi b'ukuri bazihanganira ukuri gukomeza kubajoroga mu gutwi, ahubwo bazakurwanya ndetse mu buryo bugaragara nk'uko Kristo yarwanyijwe. Ariko ibyanditswe byarabivuga ko abemeye ubutumwa bwiza bakizera Yesu Kristo bakwiye kwemera ndetse bakumva ku rwego rwo hejuru aya magambo Yesu Kristo yavuze ngo iki nicyo navukiye, ni ukugira ngo mpamye ukuri. Ni bangahe mu bantu bavuga ko bizera ukuri bari guhisha ukuri muri iki gihe? Ni bangahe muri iki gihe babaye abanyabwoba ku rwego batinya guhamya ukuri ko mu ijambo ry'Imana mu gihe gukwiriye guhamywamo ari cyo gihe nk'iki ngiki? Ni bangahe bavuga ko ari abashumba b'ubwoko bw'Imana ariko bafite ubwoba bwo guhamya ukuri kubwo kumva ko bashobora kunyaga ubuzima bwabo cyangwa se bakanyagwa iby'isi bishira? Ariko umenye ko icyo twavukiye, icyatumye tuvuka ubwa kabiri tukihana tukakira ubutumwa bwiza, ni ukugira ngo tube abahamya b'ukuri. Kandi buri muntu wese ku isi wemera Yesu Kristo nka ntawe Imana ukuraho ibyaha bye bari mu isi, ni umuhamya w'ukuri. Igihe iki ngiki kitagezweho abahushije intego. Ndabwiza ukuri ko tugeze mu gihe ukuri gukenewe. Yego nta gihe ukuri kutigeze gukenerwa, ariko noneho ubwo ikinyoma kirushijeho gukaza umurego mu bihe biheruka, nicyo gihe ukuri kw'ijambo ry'Imana gukwiriye kurushaho kumurika kurenza ikindi gihe. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuze amagambo akomeye cyane. Yesu yivuga ubwe ngo iki nicyo navukiye, ni ukugira ngo mpamye ukuri, uwo ukuri wese yumva ijwi ryanjye. Ntabwo ijambo ry'Imana ritubwiye ngo ni ukugira ngo Kristo ahatire abantu kumva ukuri, hoya. Ahubwo Kristo yabaye umuhamya w'ukuri, abantu bumva uko kuri ubu ubwabo bakagira amahitamo bakurikije umudendezo w'umutimanama wabo. Nta muntu Kristo yigeze ahatira kumva ukuri, ahubwo yahamirije abantu ukuri. Kandi iki ni cyo abana b'Imana bose bahamagarwa muri iki gihe gikomeye, ni ukugira ngo bahamirize abantu ukuri, kabone n'ubwo bizabageza nk'aho byagejeje Kristo gucirwaho iteka, kurenganywa no gufatwa nabi nk'uko byagendekeye Kristo. Kuko aya magambo Kristo yavuze igihe ari kwa Pilato yajyanyweyo n'abamushinjaga ko umwigishwa w'ibinyoma, guteza imivurungano n'ibindi byinshi bamubeshyera. Niyo mpamvu muri Yesaya handitse amagambo akomeye cyane ngira ngo dusome. Muri Yesaya hari amagambo ahari ngira ngo dusome. Yesaya 59. Mbese handitse ngo iki? Haranditse ngo imanza zitabera zisubizwa inyuma no gukiranuka, ku murongo wa 14. Yesaya 59. Imanza zitabera zisubizwa inyuma no gukiranuka kugahagarara kure, kuko ukuri kwaguye mu nzira kandi gutungana ni kubasha kwinjira. Ni ukuri koko, ukuri kurabuze, uretse ibibi aba umunyage. Mbega amagambo akomeye atwereka neza yuko ukuri kwaguye mu nzira, imanza zitabera zigahagarara kure. Noneho ku murongo wa 15 randitse ngo, reka ku murongo wa 14, kuko ukuri kwaguye mu nzira abantu baretse ukuri. Ukuri kwaguye mu nzira nk'ikintu cy'imburamumaro, ngo kandi gutungana ni kubasha kwinjira. Bivuze yuko igihe abantu banze ukuri, kuko twabonye ukuri ari ijambo ry'Imana, no gutungana ntigushobora kuboneka. Uko gutungana gukomoka mu ijambo ry'Imana, kuko imico y'Imana ishurwa binyuze mu ijambo ry'Imana. Igihe abantu banze ukuri ko mu ijambo ry'Imana, ntibashobora no kwakira gutungana kw'Imana. Ko gutungana kw'Imana guhishurirwa imico yayo nk'uko ishurwa mu ijambo ry'Imana, amategeko y'Imana. Impamvu ijambo ry'Imana ritubwiye ngo ni ukuri koko, ukuri kurabuze, uretse ibibi aba umunyage. Tugeze mu gihe ukuri kubuze rwose, atari uko ukuri kudahari, ahubwo kuko abantu batwikiriza ukuri ibinyoma n'uburyarya n'umwambaro wa Gikristo.
byamaze gutwikira ukuri, ahubwo umwambaro wa gikristo uhinduka nk'igihamya cy'uko uko abantu bemewe n'Imana, kabone n'ubwo ibyo bari kuvuga bihabanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Tugeze mu gihe ukuri kuko kwaguye mu nzira. Mbese ni iyihe nzira ukuri kwaguyemo? Ni ikibazo. Ni inzira ifunganye cyangwa ni inzira ngari? Hoya ni inzira yagutse rwose, kuko abantu bemeye kunyura mu nzira yagutse maze bajugunya ukuri. Kuko uwemeye ukuri wese anyura mu nzira ifunganye, ariyo nzira igana mu bugingo. Nubwo ari inzira irimo ibigeragezo n'amakuba, kuko uyinyuzemo arwanywa na Satani ndetse n'abakozi be, kandi akaba asabwa gushyira ku ruhande ikintu cyose cyamutandukanya n'Imana, bituma iyo nzira isa nk'aho ifunganye, ariko ni inzira igana mu bugingo. Nyamara abantu bemeye kunyura mu nzira ngari, maze barangize bajugunya ukuri, barakwirengagiza. Kandi abo nibo bahindukira bakarwanya bakuvuga ko ijambo ry'Imana rivuze ngo uretse ibibi aba umunyage. Anyagwa nande? Anyagwa n'abanze ukuri. Kuko ukuri gutuma umuntu areka ibibi. Kuko ukuri niko gushura ikibi. Kandi Yesu yaje kuba umuhamya w'ukuri kugira ngo yereke abantu icyiza, kandi anabahamagarire kwitandukanya n'ikibi uko cyaba kimeze kose. Niyo mpamvu ibyanditswe biravuga ngo uretse ibabiki aba umunyage, nagakundwa uretse iba umunyage. Kandi uko niko byagendekeye Kristo. Ko Kristo yaretse ibibi yabaye umunyage, yaranzwe, yagiriwe ibibi byinshi kuko yahagaze mu ruhande rw'ukuri. Mbese ntabwo ari ibintu biri kwerekeza muri iki gihe? Ndabwiza ukuri yuko ari ibintu biri kwerekeza. Niyo mpamvu dusoma amagambo akomeye cyane ari mu rwandiko rwa Yohana, mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana. Reka tuhasome igice cyaho cya 4 umurongo wawo wa 4. Reka mbabwize ukuri, turi mu gihe abana b'Imana bagomba guhagarara mu ruhande rw'ukuri. Ntabwo abana b'Imana ijya ari igihe cyo kujijisha, ahubwo ni igihe cyo guhagarara mu kuri nk'uko Imana igurishura. Ku murongo wa 4 aranditse ngo bana bato muri ab'Imana, kandi babandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe aruta uri mu bisi. Mwumva aya magambo, bana bato muri ab'Imana, kandi babandi mwarabanesheje. Ni bande banesheje? Abana b'Imana banesheje bande? Kuko uri muri mwe aruta uri mu bisi. Babandi bavugwa n'abisi, kandi kuko uri mu bana b'Imana aruta uri mu bisi, ibyo bituma abana b'Imana bababanesha. Biratangaje ko abisi bagaragara nk'abafite imbaraga ndetse n'ubutware bw'isi ndetse n'ubushobozi bwo kurenganya abana b'Imana, ariko ijambo ry'Imana rigaragaza ko abana b'Imana ari abaneshi, kuko ubugingo bw'abana b'Imana bushamwe n'Imana. Cyanditswe rero ngo mutinya bica umubiri batabasha kwica ubugingo. Bana bato muri ab'Imana, kandi abandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe aruta uri mu bisi. Ndababwiza ukuri yuko uri muri twe aruta uri mu bisi. Niyo mpamvu muri iki gihe cya none dukwiriye gushikama, tugahagarara dushikamye ku mahitamo y'ukuri nk'uko Imana yayishuye. Kuko uri muri mwe aruta uri he? Uri mu bisi. Ndabwiza ukuri yuko niba urahisemo Imana, ugahitamo Yesu Kristo, ugahitamo ijambo ry'Imana, Bibiliya, ngo ibi mugenga w'ubuzima bwawe, ugahitamo bira n'umwuka w'ubuhanuzi, ngo ubiyobore imibereho yawe, ntugire ubwoba. Uri muri twebwe abahisemo Kristo aruta uri mu bisi, niko ijambo ry'Imana rivuga. Mwumva ikintu gikomeye ku murongo wa 5, abo n'abisi. Nicyo gituma bavuga iby'isi, abisi bakabumvira. Mwumva amagambo ukunda akomeye. Ijambo ry'Imana ritangiye kuri umurongo ritwereka ko abana b'Imana banesheje abisi, kuko uri mu bana b'Imana aruta uri mu bisi. Ijambo ry'Imana rivuga ngo abo n'abisi. Nicyo gituma bavuga iby'isi, abisi bakabumvira. Byumvikane ko abisi baratanga amabwiriza, maze abisi bandi nabo bakabumvira. Twabonye ko ijambo ry'Imana rivuga ngo abisi bari mu mubi. Bana bato muzi yuko muri ab'Imana naho abisi bo bari mu mubi. Tutangira none ijambo ry'Imana rigaragaje ko abisi batanga amategeko, bagatanga amabwiriza, maze abandi bisi nabo bakabumvira. Nta muntu w'Imana uzigera wumvira amabwiriza y'isi, kuko ibyanditswe byera byavuze ngo abisi bari mu mubi. Ubwo byumvikane n'amabwiriza yabo agomba kuba ari amabwiriza ashyigikiwe n'umubi, kuko ijambo ry'Imana ritwereka ko bose bamaze kwemera kuba mu mubi,
no kumwiyegurira. Byumvikane ko dushingiye kuri uyu murongo ngo abo n'ab'isi nicyo gituma bavuga iby'isi, ntabwo ari iby'ijuru. Iyo ijambo ry'Imana rivuze iby'isi kuko twabisomye kuko ab'isi bari mu mubi, kuko twabisomye mu rwa mbere rwa Yohana igice cya 5 umurongo wa 18 umurongo wa 19 plutôt tugitangira. Ijambo ry'Imana bavuga ngo nicyo gituma bavuga iby'isi, ab'isi bakabumvira, ntabwo ari iby'ijuru. Bishatse kugaragaza neza yuko ari ibihabanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Kubera yuko iki ni ikintu gikomeye cyane, kuko ijambo ry'Imana ryatweretse ko amahame agenga abana b'Imana ari ukuri, kuko ibyanditswe byavuga ngo ubereshe ukuri, ijambo rya ni ryo kuri. Kandi Yesu ubwo yarivugiye ngo nabahaye amagambo yawe, nabahaye ijambo ryawe, nicyo gituma ab'isi babanga. Twasomye mu rwa mbere muri Yohana uwo murongo. None ijambo ry'Imana rivuze yuko ngo ab'isi bavuga iby'isi, abandi b'isi bakabumvira. Byumvikane ko rero iby'isi ni ibihabanye n'ukuri kwere kw'ijambo ry'Imana, kuko muri Yohana umurongo wa 17 ku murongo waho wa 13 twabonye yuko abana b'Imana bahawe ijambo ry'Imana maze ab'isi bakabibangira. Kuko twasomye amagambo akomeye ngo ku murongo wa 14 nabahaye ijambo ryawe kandi ab'isi barabanga kuko atari ab'isi nkuko nanjye nari uw'isi. Byumvikane ko ijambo ry'Imana rikubiyemo amahame y'ijuru, kuko abana b'Imana atari ab'isi. None ibyanditswe byarabitubwiye amagambo akomeye cyane aboneka ku murongo wa 5 ngaba n'ab'isi nicyo gituma bavuga iby'isi. Byumvikane ko iby'isi bivugwa ni ikinyuranyo cy'ukuri kw'ijambo ry'Imana kwahawe abana b'Imana, b'ijambo ry'Imana rihamya ko atari ab'isi, maze ngo ab'isi bakabumvira. Tugeze mu gihe ab'isi bari gutanga amabwiriza maze abandi b'isi bakabumvira rwose. Nyamara ijambo ry'Imana ryatweretse nta mwana w'Imana uzemera amabwiriza y'isi, ariyo mabwiriza ahabanye n'ukuri kwera kw'ijambo ry'Imana. Kandi amaherezo abana b'Imana bazanesha kuko bemeye guhitamo ukuri kwera kw'ibyanditswe byera, bakanga amahame y'isi. Ab'isi bari gutanga amabwiriza maze abandi b'isi bakabumvira. Ariko ijambo ry'Imana riduhishuriye neza yuko abana b'Imana batazigera bumva ayo mabwiriza y'isi, kuko ijambo ry'Imana ryavuze ngo abo n'ab'isi nicyo gituma bavuga iby'isi, ab'isi bakabumvira. Amabwiriza y'isi avugwa nta mabwiriza ahamanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, kuko twabonye yuko ab'isi banga abana b'Imana kuko bahawe ijambo ry'Imana, kuko twabisomye muri Yohana 17 umurongo wa 14. Ndetse abana b'Imana bahaye ukuri nk'amahame y'ukuri, kandi kuyumvira ibyo akaba ari byo byeza abana b'Imana. Kandi ibyo ab'isi barabibangira, ndetse na Yesu yahagaritswe imbere ya Pilato kubwo kuba umuhamya w'ukuri. None hari amabwiriza y'isi avugwa n'ab'isi, maze rwose ayo mabwiriza agahita ahura n'ibyifuzo by'ab'isi, ab'isi bakabumvira. Bigaragaza ko ari amabwiriza ahabanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Mbese bavandimwe, twaba turi mu gihe isi iri gutanga amabwiriza maze abantu b'isi badaha agaciro ukuri kw'ijambo ry'Imana, kandi badaha n'agaciro bo ubwabo, bagahombokera mu kumvira amabwiriza y'isi batazi aho werekeza. Nta magambo akomeye cyane. Nicyo gituma bavuga iby'isi, ab'isi bakabumvira. Ndabwiza ukuri bavandimwe, n'ibyo abantu batarabona bazabibona. Amabwiriza y'isi avuguruza umudendezo w'umutimanama azarushaho kugenda yiyongera muri iki gihe cya none, ndetse kandi azarushaho kuba menshi kurenza uko tubitekereza. Kandi ugasanga ari amabwiriza aje neza neza ahabanye n'icyo ijambo ry'Imana rivuga, ku buryo abana b'Imana muri iki gihe bigomba kudusaba kwemera no guhagarara mu gihe gikomeye ngo cyo Kristo yahagazemo, kubwo guhamya ukuri ari cyo gihe cyo kurenganywa ukomeye. Nicyo gituma muvandimwe, muntu w'Imana, mubwire ko muri iki gikomeye cya none icyo usabwa ari ugushikama mu kuri kwera kw'ijambo ry'Imana, nk'uko ijambo ry'Imana riguhishura. Kuko we gutekereza yuko ibyo tubona muri iki gihe ibiri kuvugwa bikomeye cyane bibangamiye umudendezo w'umutimanama w'abantu, bizahagarara ngo bizarushaho kwiyongera.
hari amagambo yanditswe mu ijambo ry'Imana akomeye muri iki gihe tureba, aho turi mu gihe Satani ashaka kugira ubushobozi kuri twe, ndetse abadayimoni barashaka kwigarura imibiri ndetse n'intekerezo by'abantu. Hari amagambo nifuza gusoma mu gitabo cy'ibivuzwe byose agaragaza uburyo mu gihe cy'imperuka ibintu bigomba kugenda, mu cyiciro kivuga ngo igihe gikwiriye gisohoye. Ibyanditswe bigira bigaragaza uburyo mbere y'uko Kristo aza ku isi cyari igihe gikomeye, kandi Satani yakoze ibishoboka byose kugira ngo yigarure intekerezo n'imibiri by'abantu. Ntabwo ari intekerezo gusa, ahubwo n'imibiri. Usibye ko binagoye ko Satani yakwigarura intekerezo atabanje kwigarura n'imibiri y'abantu, kuko ibitekerezo biba bizima, kuko n'umubiri ari muzima ukora neza kandi udahumanye. Biratangaje, Yesu yaje mu isi ahasanga ibirwara bikomeye byonyine mu gihugu cya Isirayeli yasanze kirimo abarwayi batabarika. Inzu nyinshi zabaga zuzuyemo iminyo. Yaba aricyo Satani yifuza muri iki gihe giheruka? Yego. Reka mbabwire, byanditswe kugira ngo uko ibintu byabaye, ibyabaye nibyo bizongera kubaho, nta gishya munsi y'ijuru. Kandi nk'uko ibintu byari bimeze mbere y'uko Kristo, kuko ibyanditswe byari bitubwira yuko mbere y'uko Kristo aza mu isi umugore yabanje kujya ku bise. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Yego rwose, kuko mu Byahishuwe 17:12 hatwereka ngo umugore wari uri ku bise kiyoka gihagaze imbere y'intoki ry'umwana. Kandi ibyanditswe byari bitwereka ko mbere y'uko itorero rijya mu ijuru rizongera rijye ku bise, rizajya mu gihe cy'umubabaro wa Yakobo. Ibyo rero ni ibigaragaza neza yuko ibyabayeho bizongera kubaho, nta gishya munsi y'ijuru. Ni ibintu bikomeye cyane. Na mbere y'uko Kristo aza ku isi, Satani yashakisha uburyo bwose yangiza abantu kugira ngo batazamenya uwo Kristo ari we, kugira ngo badasobanukirwa n'uwo bavuze, uwo bahoze bizera nk'isezerano ndetse n'agakiza kabo mu bihe byinshi. Niyo mpamvu hari amagambo avuga ngo igihe Yesu yazaga mu isi, kuri paje 21, ikinyoma cy'icyaha cyari kigeze ahirengeye. Uburyo bwose bwo kwangiza imibereho y'umuntu bwashyizwe mu bikorwa. Mwumve ayo magambo. Mbere y'uko Kristo aza ku isi, uburyo bwose bwo kwangiza imibereho y'abantu, uburyo bwose bwashyizwe mu bikorwa. Iyo bavuze uburyo bwose, haba harimo mu mirire, mu minywere, mu buryo bwose. Uburyo bwose bwo haba no mu iki gihe Satani ari gushyira uburyo bwose bwo kwangiza imibereho y'abantu mu bikorwa. Yego rwose, kuko azi neza yuko imibiri y'abantu nimara kwangirika n'ibitekerezo byabo bitazaba bifite ubushobozi bwo gusobanukirwa neza ibintu. Satani byose arabizi. Uburyo bwose bwo kwangiza imibereho y'umuntu bwashyizwe mu bikorwa. Umwana w'Imana yitegereje ku isi abona imibabaro n'agahinda, afite imbabazi nyinshi. Yabonye uburyo abantu bahinduye iminyago y'uburakari bwa Satani, arebana impuhwe bose banduzwa n'imico mibi, bicwa kandi barimbuka. Bari barahisemo umutware wabazirikiye ku modoka ye nk'abacakara. Mwumve amagambo. Bari barahisemo umutware wabazirikiye ku modoka ye nk'abacakara. Turi mu gihe Satani yamaze guhindura abantu abacakara. Intekerezo n'imibiri by'abantu byahindutse abacakara b'umubi. Abantu bagiye agaciro imibiri yabo ku buryo batanasobanukiwe n'ibiyangiza n'ibitayangiza, ndetse n'ibyo bagomba kuyishyiramo n'ibyo batagomba kuyishyiramo. Bari barahisemo umutwaro wabazirikiye ku modoka ye nk'abacakara. Mu buyobe no gushukwa, bagenderaga mu nzira y'umwijima ibaganisha mu kurimbuka kw'iteka ryose. Mu buyobe no gushukwa. Mwumve aya magambo. Mu buyobe no gushukwa. No muri iki gihe abantu benshi bari mu buyobe. Abantu bari kwiyegurira ibyo batazi, bari gukora amahitamo nabo ubwabo batazi neza. Mu buyobe no gushukwa. Mwumve aya magambo. Turi mu gihe isi yamaze gusinda inzoga z'ubuyobe ku rwego abantu bumva ibintu byose bakabyakira ngo nuko byaje. Ni igihe gikomeye cyane, ku rwego abantu batanasobanukiwe neza ko imibiri yabo ari insengero z'iki, z'umwuka wera, ngo bamenye ko bagomba kuyirinda nk'umurage ukomeye bahawe n'Imana. N'amagambo akomeye. Niyo mpamvu hano ibyanditswe byaravuga ngo bari barese umutwaro abazikira ku modoka ye nk'abacakara. Mu buyobe no gushukwa bagenderaga mu nzira y'umwijima ibaganisha mu kurimbuka kw'iteka ryose. Umenye ko mu mwijima ntabwo abantu babona. Abantu bagenda mu mwijima ntabwo bamenye iyo bajya. Umuntu ashiduka yagwiriye n'igisongo kuko mu mwijima nta mucyo ubamo. Niko n'abatuye isi muri iki gihe bari kugendera mu mwijima. Ibi ni ibyabaye mbere y'uko Kristo aza ku isi, kandi biri no kuba muri iki gihe. Abantu benshi bari mu mwijima, ntabwo bazi ibyo barimo, ntibasobanukiwe n'inzira bahisemo kugenda, bari guhitamo kunyura. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo
mu rupfu rutagira ibyiringiro by'ubuzima, mu ijoro ridakurikirwa n'igitondo. Ingabo za Satani zari zifatanyije n'abantu. Iyi mibiri y'abantu yagenewe kuba ubuturo bw'Imana yari yarahindutse ubuturo bw'abadayimoni. Ngiki kintu cyabayeho mbere ko Kristo aza ku isi, kandi nicyo kigomba kuba muri ibi bihe. Aho imibiri y'abantu yagenewe kuba urusengero rw'Imana iri guhinduka ubuturo bw'abadayimoni, kuko abantu batigeze basobanukirwa niyo mpano ikomeye y'agaciro ngo umenye uko bakwiriye kuyirinda. Ariko ibi nabyo ni inkomoko kuko utaba mu ijambo ry'Imana ngo abantu basobanukirwa neza n'icyo Imana ivuga. Abantu bayiharinjije batazi neza uko Imana ibahamagarira guhagarara barinda impagarike yabo y'umubiri wabo, kuko impagarike y'umuntu yose umuntu azayibazwa uko yayihawe n'Imana. Azayiba ibyanditswe byera bivuga amagambo akomeye cyane. Rwa mbere rwandikiye Abatesalonike igice cya 5. Ibyanditswe byera biravuga ngo ku murongo waho wa rwandiko rwa mbere rwandikiye Abatesalonike igice cya 5 hari amagambo hari akomeye cyane ahavugwa ijambo ry'Imana ryavuze. Ngira ngo tuyasome, ni amagambo akomeye. Haranditse ngo Imana ku murongo wa 23, Imana amahoro ibeze rwose, kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo ubwo Umwami wacu Yesu Kristo azaza. Bivuze ko no mu bintu bikomeye abantu bagomba kurinda harimo n'umubiri. Ijambo ry'Imana rivuze ibintu bitatu: mwebwe ubwanyu, umwuka wanyu, ubugingo ndetse n'umubiri. Ibi ni ibintu byiza impagarike y'umuntu, kuko ubugingo buhagarariye amarangamutima y'umuntu, ndetse intekerezo zigahagarara, umwuka ugahagarara intekerezo z'umuntu, n'umubiri w'umuntu ari ugizwe n'inyama n'amaraso bigize umuntu. Muzabisoma mu cyigisho, wenda baziga icyigisho kigaragaza umuntu n'ukuntu ateye, kuko amagambo agiye akoreshwa hano ni amagambo ya nefeshi n'ibiki, n'amagambo ahagarariye ibigize umuntu nyine, ari byo harimo amarangamutima ye, ibitekerezo bye ndetse n'umubiri we. Biratangaje ko ibi byose bisabwa kurindwa ku rwego rungana, ndetse Imana yongeye ijambo rivuga ngo bitazabaho umugayo. Bivuze ko kimwe muri ibi gishobora kubaho umugayo binyuze mu kwirengagiza ukuri. Ijambo ry'Imana rivuze yuko ubikora atazabasha guhagarara imbere y'Imana kuri urya munsi. Uko ibyanditswe byera biravuze ngo bitazabaho umugayo ubwo Umwami wacu Yesu Kristo azaza. Ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Bivuze ko Imana ihamagarira abana bayo guhagarara mu ruhande rwo kwera mu mpagariko y'umubiri wabo wose, ndetse n'umubiri wabo ukuriye kurindwa. Biratangaje ko abantu benshi usanga bari mu ruhande rwo kurinda intekerezo n'amarangamutima. Umuntu akaba avuga kurakara, urakara ni bubi. Abantu benshi birinda ubusambanyi, yewe ndamu kiri mu byaha. Amadini yose reka ne kuvuga ngo yose, hari n'amadini yemera ubusambanyi arahari rwose, ariko amadini menshi ya Giprotestanti yavuga ko yemera Bibiliya. Hari abahamya ko ubusambanyi ari icyaha gikomeye, ariko ibindi bintu byinjira mu mibiri yabo kandi biyanduza bakabishyira ku ruhande, nk'aho byo bitagira uruhare mu kwangiza urusengero rw'Imana. Abantu rero barihenda cyane, ariko ijambo ry'Imana rivuga ko umubiri w'umuntu ukwiye kurindwa kugira ngo utabaho umugayo, kuko nawo ni urusengero rw'Imana. Niyo mpamvu Imana yabwiye amagambo akomeye cyane Abisirayeli. Usoma igice cya 11 cy'Abalewi, umurongo waho wa mu gice cya 11 cy'Abalewi, yego mu gice cya 11 cy'Abalewi umurongo waho uhere ku murongo wa 41. Umva ukuntu Imana babwiye: kandi igikururuka hasi cyose gikururinda cyangwa kigenza amaguru magufi ni ikizira ntikikaribwe. Igikururinda cyose n'ikigenza amaguru ane magufi cyose n'ikigenza amaguru menshi cyose. Kigenza amaguru menshi murabizi nkazangira muhuha n'ibindi byinshi. Ibikururuka hasi byose nimukabirye kuko bizira. Nimukiyandavurisha igikururuka cyose gikururinda cyangwa kigenza amaguru magufi. Ariko mbere y'ibyo Imana yaravuze ingurube, yari yavuze inkwavu, yari yavuze n'ibindi byinshi. Aha ndi gusoma Imana iri guheruka ivuga ayo magambo. Nimukabyuhumanisha ngo bibanduze. Umva impamvu nyamukuru ku murongo wa 44: kuko ndi Uwiteka Imana yanyu, aba ari cyo gituma mwiyeza mubabera, kuko ndi uwera. Kandi mukiyandurisha igikururuka hasi cy'uburyo bwose gikururinda cyangwa kigenza amaguru magufi, kuko ndi Uwiteka wakure mu gihugu cya Egiputa kuba Imana yanyu, aba ari cyo gituma mubabera, kuko ndi uwera. Urumva impamvu nyamukuru Imana ihamagarira abantu kutiyandurisha ibyo bintu,
ni ukugira ngo abantu bagere ku rugero rw'igihagararo cy'imico y'Imana. Kuko Imana irabwira iti kugira ngo mubabere nk'uko nanjye ndi uwera, ni nk'aho ibabwira ngo kugira ngo muzabane nanjye, kuko nta muntu uzabana n'Imana atera nk'uko yera. Ni nk'aho ariko Imana iri kubabwira kugira ngo mubabere nk'uko ndi uwera, ntimukiyandurishe kurya ibyo bintu byose bihumanye. Urumva ko kugira ngo umuntu agere ku rugero rwo kwera kw'Imana, n'umubiri uba ugomba kurindwa, kandi n'itegeko Imana yahaye n'Abisirayeli kugira ngo babashe kuba ubwoko bw'Imana bwera. Iryo tegeko natwe turarifite muri Petero, muri ishyanga rigera n'abantu Imana yarose. Ndetse amagambo y'Imana avuga muri Petero ngo, hari amagambo ari muri Petero agaragaza neza yuko dukwiriye kwera nk'uko Imana yera. Wenda muzayisomera, si ngombwa mujye mu mirongo myinshi, umurongo urumvikana. Imibiri y'abantu ikwiye kurindwa. Niyo mpamvu Satani mbere ko Kristo aza ku isi yangije imibiri y'abantu, arayihumanya. Imibiri y'abantu icura umwijima ku rwego abantu batari bakita ku buhanuzi bw'umucunguzi wagombaga kuza mu isi. Yesu yaje mu isi asanga iri mu mwijima koko, ku buryo ibyanditswe byera byavuze ngo umucyo waje mu isi ariko umwijima ntiwawumenya. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Niyo mpamvu ibyanditswe byera bivuga ngo mwumva ahantu abantu bari bageze. Ingabo za Satani zari zifatanyije n'abantu. Zari zifatanyije n'iki? N'abantu. N'ubu Satani ifatanyije n'abantu. Kandi ndababwiza ukuri yuko mu kwangiza imibiri y'abantu atari igikorwa muzabona dayimoni anyura mu kirere, ahubwo ibi bizakorerwa mu bantu, kuko Satani azifatanya n'abantu. Nako biri gukorerwa mu bantu, ntibizakorerwa mu bantu. Satani muri iki gihe akoresheje abantu ari guhumanya abandi. Ndababwiza ukuri yuko abantu bagomba kuba maso kuri uyu murongo. Ari guhumanya imibiri y'abantu, abahatira kwakira ibyo yita nk'aho ari ibigamije kurinda imibiri y'abantu, kandi ari ibiyangiza. Ni ikintu gikomeye cyane. Muko mwumva hano ingabo Satani zari zifatanyije n'abantu. Imibiri y'abantu yagenewe kuba ubuturo bw'Imana, yari yarahindutse ubuturo bw'abadayimoni. Imbaraga z'umubiri zumva, zikabakaba, zigira ibyifuzo. Ingingo z'umubiri w'umuntu zakoreshwaga n'imbaraga idasanzwe mu kwitabira kwifuza ibidafite umumaro. Mwumva aya magambo bavandimwe. Ikimenyetso cy'abadayimoni cyahatiwe kuba mu ruhanga rw'abantu. None no muri iki gihe abantu bazashyiraho ikimenyetso cy'inyamaswa. Mwumva ibi. Ikimenyetso cy'abadayimoni cyahatiwe kuba mu ruhanga rw'abantu. None ibyanditswe byaravuga ngo iki? Mu Byahishuriwe igice cyaho cya 18, Babuloni iragwiraguye. Babuloni ihindutse icumbi ry'abadayimoni. Mbese Babuloni icumbi ry'abadayimoni? Yego. None ibyanditswe byarabitubwira ko Babuloni ari iki? Ari umugore wicaye hejuru y'inyamaswa ufite imitwe 7. Uwo mugore ni Bibiliya yita Babuloni, ikongera bikavuga ko Babuloni ari icumbi ry'iki? Ry'abadayimoni. Kandi ibyanditswe byarabitwereka ko neza uwo mugore ari we Kiliziya Gatolika cyangwa se ubupapa, nk'uko ijambo ry'Imana ribishura, ahishurwa nk'inyamaswa ituruka mu nyanja. Mu Byahishuriwe igice cyaho cya 13. Se muri ukuntu ibintu ijambo ry'Imana ribivuga. Kandi ibyanditswe byaravuga ngo abantu bazahatirwa gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa. Inyamaswa yaturutse mu nyanja, kandi iyo nyamaswa niyo igereranywa n'ubupapa, akaba ari nabwo burushangwa n'umugore uri mu Byahishuriwe igice cya 17. Ibyanditswe byaravuga ko uwo mugore ari Babuloni, kandi abona ari icumbi ry'abadayimoni. Gusa si n'igitangaza, kuko ibyanditswe byo mu Byahishuriwe bivuga yuko ngo nuko mbona iyo nyamaswa ikiyoka kiha ubutware bwacyo, imbaraga zacyo, ubutware bwacyo, n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware. Bivuze yuko ubupapa budakoresha imbaraga zabwo, ahubwo buhagaze mu butware bwa Satani. Amabwiriza n'ububasha ni ibya Satani. Niyo mpamvu ntawe ushobora kurwanya ubupapa, nk'uko nta muntu mu mbaraga za kimuntu warwanya Satani atayifashijwemo n'Imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo abari mu isi amahanga yose azamuramya. Abari mu isi bose bazamuramya. Umuntu wese ndagera tanditswe mu gitabo cy'ubugingo, kubera ko abanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama nabemeye Kristo nka ntama w'Imana ukura ibyaha by'abari mu isi, bakakira ijambo ryose ry'Imana uko ribahishurira ntama w'Imana. Abo ngabo ijambo ry'Imana tubwira ko bazarindwa n'imbaraga y'Imana ikomeye, kandi ntibazaraba inyamaswa, bazemera no gupfa. Kuko ibyanditswe byaravuga ngo nabo bamunesheresha amaraso y'umwana w'intama ntibatinya no gupfa. Nibakunda amagara yabo ntibanga no gupfa. Amagambo akomeye cyane yanditse mu Byahishuriwe igice cya 12. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ibintu bikomeye ngo ibyifuzo
mwumve aho Satani yaragejeje umuntu. Ingingo ku murongo hagati muri paragrafu, imbaraga z'umubiri zumva zikabakaba zigira ibyifuzo. Ingingo z'umubiri w'umuntu zakoreshwaga n'imbaraga idasanzwe mu kwitabira kwifuza bidafite umumaro. Ikimenyetso cy'abadayimoni cyatewe kwa mu ruhanga rw'abantu. Imibereho y'abantu yagaragazaga ikimenyetso cy'ingabo z'icyaha cyari cyarababase. Abameze nk'abo n'umucunguzi w'isi yifuza kwakira. Mbega uko bisa kugira ngo ubuziranenge uhoraho yitegereze ibyo byari bibabaje Imana, kandi babwira n'iki gihe birayibabaje, kuko isi yamaze kwigarurirwa n'imyuka y'abadayimoni ku bantu bose banze kwigurira ukuri kw'ijambo ry'Imana. Kandi Satani niyifuza kwangiza intekerezo z'abantu, ari nifuza kwangiza imibiri yabo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryatanze umuburo uboneka mu Bakorino, mu rwandiko rwa mbere rwandikiye Abakorino igice cya 10. Ni kanso mu rwandiko rwa mbere rwandikiye Abakorino igice cya 10, ndasomamo ayo magambo ku murongo wa 27. Ngira ngo amagambo yite aranditse ngo, umuntu wo mu batizera ntabararika namwe mugashaka kugenda, icyo bazabahereza cyose mujye mukirya, ari ntacyo mubajije kubw'umutima hano. Ariko nihagira umuntu babwira uti icyo cyaterekerejwe nimukakirye kubw'ubivuze no kubw'umutima hano. Ndagira ngo amagambo tuhuze n'icyigisho turimo, ndetse n'ayo magambo ndi gusorezeho. Ijambo ry'Imana rivuze ngo umuntu wo mu batizera ntabararika, icyo azabaha cyose mujye mukirya kubw'umutima hano. Ariko ntihaboneka undi muntu, nanone uwo muntu ntabwo byanditse ugera avuze ngo ni umwizera. Hano baranditse ngo ariko nihagira undi muntu babwira uti icyo cyaterekerejwe, icyo kintu agiye kuba cyaterekerejwe, nimukakirye kubw'ubivuze no kubw'umutima hano. Mbese mu ijambo ry'Imana rivuze, bivuze yuko ni nka Imana iri kuvuga ngo kuki mudatekereza ko ahari uwo muntu babwiye ko ibyo byaterekerejwe atazanywe n'Imana ngo ababurire. Murumva abantu barararitswe bagiye kujya ku meza kurya, habonetse umuntu babwira ngo ibyo mugiye kurya byaterekerejwe nimubirye. Ijambo ry'Imana, Imana ubwahise komfirima iravuga ngo ntimukakirye kubw'uwo mutima hano. Mbese haba hari ikintu runaka leta z'isi ziri guhamagarira abantu? Haba hari imbehe leta z'isi ziri guhagararira abatuye isi kuza kuriraho? Yego rwose, leta z'isi ziri guhamagarira abantu ngo nimuze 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 muze murye ku cyo umuntu ariye kijya mu mubiri. Nako bimeze muri iki gihe, niko leta z'isi ziri guhamagarira abantu kuza kwikingiza, gufata inkingo z'indwara ya COVID-19. Niko bimeze, kuko bari guhamagarira abantu. Ni nkuko n'ijambo ry'Imana ravuze ngo umuntu abahamagarira ngo muze murye muzagenda, ariko ntiyabone kuvuga ngo ibyo byo kurya birahumanye nimuzabirye. None ko abadogiteri bo ku isi n'amareta yo ku isi biri guhatira abantu gukingirwa, haba harabonetse abandi badogiteri nabo bizi iby'ubuzima nk'uko abo babyize babivuguruza? Yego rwose barahari. Niyo mpamvu kuri iyi ngingo leta zo ku isi zikwiye kurekera abantu umudendezo w'umutimanama wabo, zikarekera abakristo umudendezo. Kuko ijambo ry'Imana rihamagarira abakristo ikintu gikomeye. Ijambo ry'Imana ribwira abakristo ko igihe hari ibitekerezo bibiri bihabanye, bamwe bavuga bati icyo si cyo, ikindi si cyo, ijambo ry'Imana rihamagarira umukristo guhitamo. Kuko urumva hano abantu bagiye kurya, habonetse umuntu babwiye ngo ibyo byo kurya byaterekerejwe, Imana ihita ibwira abantu ngo nimukabirye kuko uwo muntu ababuriye. None natwe muri iki gihe leta zo ku isi, abadogiteri bo ku isi baratubwiye bati nimuze nimuze mwikingiza, urukingo ni rwiza. Habonetse abandi badogiteri nabo bavuga ngo ni bibi, kandi nabo bizi iby'ubuganga. None bavandimwe, nitwari dukwiye kurekerwa umudendezo wo guhitamo? Ntabwo twari dukwiye guhatirwa ibyo, kuko ijambo ry'Imana ritabwira ati, ijambo ry'Imana riravuga ngo mwumvire imiburo y'uwo muntu babwiye ngo ibyo byo kurya byaterekerejwe. Ni nako leta z'isi ziduhamagarira kuza ku mbehe, nkuko ziri kutubwira ati urukingo ni rwiza muze mufate urukingo. Hakaboneka n'abandi badogiteri nabo bavuga bati ibyo si byo, kandi nabo bizi iby'ubuganga, bazobereye, bayoboye ibigo by'ubuzima, ndetse bizi iby'ubwirinzi bw'umubiri w'umuntu. Ibyo bintu birimo urujijo. Niyo mpamvu abana b'Imana bakwiye kurekerwa guhitamo icyo ijambo ry'Imana rivuga. Kandi ibyo si urubanza ku bana b'Imana, si nikosa, kuko umudendezo w'umutima nama ahantu urakenewe ukurikizwe. Niyo mpamvu ari igihamya tugiye gusoma
reka dusome icyo gihamya mwumve ko hari n'ibigo by'ubuzima ubwabyo bitangaza ko ingaruka z'inkingo zabaye mbi ndetse ku buryo hari abantu bagiye bapfa. Ndetse nukurikirana urasanga hari abadogiteri benshi batagira ingano b'Abanyamerika bari kugaragaza ko ibintu ari bibi kandi bakagaragaza mu buryo bwa siyanse ku buryo atari ibintu biba biri mu rujijo ukurikije uko babyize n'uko babigaragaza. Nyamara abo amakuru yabo ntavugwa, ntashyirwa ahagaragara. Abo bameze nka wa muntu uri kuvuga ngo ibi byo kurya byaterekerejwe ntimubirye. None ntidukwiriye kurekerwa umudendezo wo guhitamo. Iri somo rirakenewe muri iki gihe ngo abantu baryige kandi rihuye rwose n'igihe turimo, kuko riduhamagarira guhitamo kutarya ibyo kurya duhamagarirwa kurya, kuko twabonye umuntu utubwira ngo ibi byo kurya birimo ikibazo, cyangwa se tukanabihitamo kubwo kunyega uwo muntu ubivuze. Ubwo n'uburenganzira bw'umuntu, umuntu kuvuga ati uri bivuze ari kumbeshya, reka nirire. Yego, aha rero hakenewe umudendezo w'umutimanama w'umuntu ngo umuntu ahitemo akurikije umudendezo w'umutimanama we. Niyo mpamvu Imana idufashe kugira ngo duhe guhitamo ukuri kw'ijambo ryayo. Kandi muri iki gihe gikomeye Imana iha abantu guhagarara mu kuri nk'uko ijambo ry'Imana rikuvuga, kuko twabonye neza ko icyo aricyo Satani akora. Reka dusome icyo gihamya tugana ku musozo, mwumve amagambo akomeye cyane y'icyo gihamya. Ni amagambo yanditswe n'ikigo European Database of Adverse Drug Reaction. Ni ikigo nyine kigaragaza database z'ibyavuye mu nkingo zatanzwe. Reaction ni reaction cyangwa se uburyo urukingo rwa COVID-19 reaction rwagaragaje ku bantu, cyangwa se health, ni ikinyamakuru cyitwa Health Impact News. Hano bagaragaza yuko abantu bapfuye ari abantu batewe urukingo. Hano baranditse ngo ni abantu babaye hano baranditse ngo in April, mu kwezi kwa 4 2021 habonetse abantu 6,632 bapfuye mu batewe urukingo rwa mbere, ndetse n'abandi 299 bahindutse ibisenzegeri. ibihumbi 299. Ibaze, ni injuries cyangwa se ibisenzegeri. Mwabo nabo mu byumve bavandimwe. Hano bongeye bagaragaza neza yuko muri May, mu kwezi kwa 5 ku itariki 14 z'ukwezi kwa 5 muri 2021 ibihumbi 10,570 byapfuye mu bantu bakingiwe, n'abandi ibihumbi 405,259. Abo ni injuries cyangwa se ibikomere byabonetse. Bakomeza munsi n'umusoma icyo kintu bagenda bagaragaza. Urabona iki ni ikigo cy'ubuzima kandi cy'abadokiteri bize iby'ubuzima. Aba bameze nka wa muntu uri kuvuga ngo ibyo byo kurya byaterekerejwe none tubirye, ahubwo turekirwa umudendezo wo guhitamo. Ibihamya byinshi byo biriho rwose. Abadokiteri benshi bagiye bagaragaza ko ibintu batabyumva bakurikije ibyo bize. Nuko rero abantu bagomba kurikirwa umudendezo wo guhitamo, kandi kuri uwo murongo nta kosa rwose baba bakoze, kuko umuntu uko yaremwe agomba gukurikiza umudendezo wo guhitamo. Kuko ibyanditswe byaravuga amagambo akomeye ari muri za mubare w'icya 19. Mubare w'icya 19 hari amagambo hari ngira ngo nsome. Abare w'icya 19 hari umurongo hari ngira ngo nsome. Mubare w'icya 19 haranditse ngo ku murongo wa 13, ntugahate mugenzi wawe, ntugahate mugenzi wawe, ntukamunyaga ibihembo by'umukozi ubikoreye mu birarane. Uwo murongo uravuga ngo ntugahate mugenzi wawe. Ijambo ry'Imana ribuzanya gahato. Abari icya 19 umurongo wa 13 haranditse ngo ntugahate mugenzi wawe. Muvandimwe, wumva iki cyigisho, wirinde guhata mugenzi wawe, kuko ni itegeko ry'Imana rivuga ngo ntugahate mugenzi wawe, ahubwo umurekere umudendezo w'umutimanama we,
ku bintu nk'ibyo birebana n'umubiri we ndetse n'ubuzima bwe, kuko umwanzuro wa nyuma w'ubuzima bw'umuntu ureba we. Yanditse urugero biravuga ngo ntugahate mugenzi wawe, ntukamunyage n'ibindi. Imana kuri iki ngo ntugahate mugenzi wawe. Imana idufashe muri iki gihe byo gukomerera mu kuri kwayo, kandi ifasha abana bayo bose aho bari, kugira ngo umwuka w'Imana agendere imitima y'abantu b'Imana, kandi n'abantu bose bari mu myanya y'ubuyobozi Imana ibafashe kugira ngo ibarinde guhata abantu, babahatira ibyo bafite uburenganzira bwo guhitamo umudendezo wabo. Imana idufashe kandi ifashe buri muntu wese kumvira ijambo ryayo ku murongo waryo, mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenge. Mana yacu, tugushimiye kubw'amagambo duhaye, no kuduhe kumvira icyo ijambo ryawe rivuga. Mwuka w'Imana duhe imbaraga kandi adukomereze muri iki gihe gikomeye, kugira ngo duhagarare mu kuri kwawe. Kandi Mana ufashe buri mwana wawe wese, yaba ari washyize mu myanya y'ubuyobozi ndetse n'abari hasi bose, kugira ngo buri wese umuhe gurimbanira gutanga umudendezo, kuko ijambo riravuga ngo ntugahate umuntu. Nuko rero Mana, nawe ntiwigeze ugaragaza agahato, nubwo iby'ijuru ari byiza, ariko ntabwo ukoresha agahato ubiha umuntu, ahubwo Mwami Imana, kuko ari wowe buzima, iyo umuntu ahisemo icyaha aba yitandukanyije nawe, kandi uwitandukanyije nawe aba yitandukanyije n'ubuzima. Ni nk'uko Mwami Imana igihingwa cyabwira umuhinzi ngo ndakwanze, kandi ari mu gihe cy'impeshyi umuhinzi akanga kucyuhirira, kuko igihingwa cyamwanze kizuma. Uko niko bimeze Mwami. Ubuzima bw'uruhinja bushingiye ku mubyeyi. Tekereza nawe uruhinja rubwi umubyeyi ngo singushaka. Niko natwe tumeze. Turi impinja ariko ntidushaka umubyeyi, kandi uruhinja rubeshwaho no konka ibere ry'umubyeyi, ndetse no kubeshwaho n'umubyeyi. None Data, twarakwanze kandi ari wowe tubeshejeho. Utubabarire kandi ufashe abana bawe bose bari hirya no hino, kugira ngo ubahe kuguhitamo aho bari hose, inzego zose barimo. Ubarinde guhata abantu nk'uko nawe utakoresheje agahato, ahubwo ubahe guha abantu umudendezo, kandi twese utubumbire mu muzingo ukomeye bazahabwa ubugingo buhoraho. Udukomereze mu buntu bwawe, mu izina rya Yesu, amen.